mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu makuru nkuko bisanzwe nanze ko iyi minsi ishobora gushira nta kintu mvuze nkaba nka cya kinyoni ariko kandi siko bisanzwe nari mfite akazi kenshi cyane kandi nzakomeza kukagira ariko kandi ndamukije inshuti za makuru ndamukije inshuti z'amahoro ndamukije abumva ko u Rwanda rugomba kubohorwa n'abanyirarwo atari babandi benerwo banyirarwo n'abanyarwanda benerwo rero mwarabubonye ibyo bari gukora ariko kandi turi mu bihe bitoroshye abanyarwanda bakeneye umutuzo igihe abanyarwanda bakeneye kwisubiramo bakareba ko ari abantu bakamenya ko umuntu afite amaraso umena amaraso afite amaraso asa n'uyamenerwa ibyo bintu rero akaba ari byo numva twakaganiriho cyane muri ibi bihe ariko kandi ndibutsa neza ko ubushize naragabishije ngira ngo mbisobanuye magambo atomoye ngira ngo nari ndi gutangatangisha se nari ndi sinzi kugabisha ku nari ndi gutanga integuza kugira ngo babandi bakunda kwica abantu babandi bakunda gukora iby'itekinika ibyo guhamura abantu ibyo gushinga amacumu ku mitima n'ubundi yashengutse babimenye ko imigambi yabo yo guhora bica abantu bakabataba barangiza ati umwaka uyu n'uyu igihe cyo kwibuka bazaba baraboze niho tuzaberekana ko nabo ni abatutsi bishwe si ukuba ko abatutsi batishwe ariko impfu z'abahutu zo ntabwo zishobora gusobanuka n'uyu munsi keretse igihe tuzabona ubutegetsi abanyarwanda bakagira ubutegetsi bishyiriyeho atari ubutegetsi bwishyiraho bukabyitirira abaturage ubwo rero muri make ntabwo ndabona amakuru atomoye sindabona amakuru ahagije nyine kuko nari maze kubivuga ngo numve ko ntaho batemaguye inka ngo batemagure imyaka batemagure ibitoki batemagure ibiki ikindi kwibuka mwabonye ko ibyo kwibuka byo byahinduye isura buriya hari n'igihe kizagera bakibagirwa n'umunsi wo kwibuka ko ubaho cyangwa se icyunamo kibaho kubera ko biri kurebera nyine ku ikoranabuhanga nk'uko mwabibonye biri kubera ahatitezwe kandi hatagerwa n'abantu urumva ko kwibuka nyine bitangiye kwibagirana kwibuka rero n'ibyo abanyarwanda bagiriwe ubwo bugome bagira ubwo bubisha kwibuka n'ibyo abanyarwanda bari imiryango abafite ababo bari mu magereza barenga nabo baribuka bafite icyo bibuka abafite ababo bishwe muri 1994 birukwaho nk'ibisimba ngo ni abatutsi nibo bahanuye indege ku mugambi wa Dito Rutarimara n'interahamwe zari ziri mu gihugu abo ngabo babuze ababo muri icyo gihe nibo bari kwibuka abari kwibuka n'abantu biciwe ababo bakicwa n'abo bicanyi ba FPR babatsinze iwabo mu ngo zabo
abanze guhunga abahunze mwabonye ibyo baboneye muri Kongo abahunze mwabonye ibyo baboneye ikibeho abo bose nibo bibuka naho FPL ntabwo yibutsa ahubwo iri gushaka kwibuka ibyitaze ntabwo ushaka kwibuka ibintu bitari mu bwonko bwawe nushobora kwibuka ikintu tigeze tuvuge nk'umunyeshuri wagiye mu ishuri wakwibuka gutarije bakubaza ikibazo ukibagirwa ukurikije uko bisomye uko mwarimu yabitondekanyije gusanga usubije kitari cyo kubura ko hari harimo byinshi FPL nta na kimwe izi kuri biriya cyakuri ishobora kwibuka uko bicaga ibyo ngibyo FPL byemere kubikora ariko kandi kuvuga ko bari kwibuka gahinda k'abanyarwanda no ibyo ntabwo bishoboka ntibibaho ni nko kugira impuhwe ukavuga ati nyamaswa disi yafashwe mu mutego natize kandi nayikundaga kandi niyo ari wateze umutego yo wawuteze iyo nyamaswa kugira ngo uyice uyifate uyice uyibage uyirye nibyo FPL yo kubabazwa nuko umutego wayo yateze wafashe ntabwo ndumva uko kwibuka ntabyo nemera muri aka kanya rero nkuko bisanzwe muziko nkunda kugira amatopic kandi amatopic amenshi ntabwo ari topic zisanzwe cyangwa se zishimisha abantu hoya ahubwo uyu munsi ndagira ngo mvuge ku umugabo nakomeje kwibaza ibintu byinshi cyane mwibaza ibintu byinshi cyane bakavuga ati rwose Kayibanda Habyarimana yishe Kayibanda nuko nkomeza bikomeza kurwana mu mutima wanjye ndabantu ya ntabwo mbyumva bamwe turabipfa abandi turabihuza ariko noneho ndatekereza ndabantu ariko mu byukuri mu buzima busanzwe Habyarimana yari umuntu cyangwa Habyarimana yari umuntu w'igitangaza Habyarimana nta nundu uzabaho nka bo ku isi ndababwira impamvu Habyarimana ntawe niguraho sinshaka ngo abana ba Habyarimana bazamamagara bambwe ngo warakoze ngo cyangwa babandi oya si byo nge ndavuga Habyarimana nk'umuntu maze iminsi mu byukuri maze iminsi mbitekerezaho ndabantu Habyarimana yarinde umunsi umwe rero ngo Yesu wa mugabo muhora mwiga mu bitabo ye mwita nkamwe mu meranda cyangwa se akaba ari umutima w'Imana uko mbifata uko mbyumva koko abapasiteri babe insiguriye ntabwo ariko mbifata Yesu rero ngo banyitande abandi nguri Mesiya abandi nguri ibice abandi bamwise amazina menshi cyane ariko hari uwagitoye rero Habyarimana nawe ntabwo sinzi umuntu ushobora kumusobanura aka kanya ariko iyo ngiye kureba nsubiye inyuma mu minsi maze ntekereza kuri Habyarimana hari ibintu byantangaje kuri Habyarimana akenshi hari ibintu mvuga ngo wa mupfumu ngo wa muruzi cyangwa ikindi kitemera Imana yanjye rero ntabwo ari yayindi uko mubifata nuko muyidefinisa ntabwo ari agasizishwa rumuri sinagakinisha imbere yanjye ni Imana rero nemera nkuko yabimpaye kuyemera hari igihe nibonera mu bitangaza cyangwa se mu ndoto cyangwa se mu byimbwira harambwira ati abakurambere babyanze babyemera bakagira ngo wenda se ni bya bindi ariko abakurambere burya ni abantu bakomeye cyane ikindi umuntu nakubwira ko umukurambere wari umuzimu uzamubwire ko nawe ari umuzimu wa mbere yaba ari Adamu ubwo rero hari aho tuvana imbaraga Habyarimana rero namutekerezaho muri iyi minsi ishize maze nk'icyumweru ndi kubitekereza nk'abantu hese nkuri ikiganiro cyo kwibuka mbere ke mbigire gutoya igitangaro cya mbere kuri Habyarimana kuva isi yabaho nta wundi mu president uzabaho ku isi bazica ariko akavuga ati rohi kavatoya ye ntabwo nshobora kugwa kugasindagwa imuhira n'abamutuka n'abamuvuma mwitonde kuko ari byo nza kubabwira Habyarimana rero ntabwo ari umumarayika ari umuntu nk'abandi ariko icyo kintu cya mbere mubanze mugitekerezeho Habyarimana niba hari abantu bari bemere gushyira abantu mu bitabo bya bitabo by'Iranda Biblia babandi bitabahire harimo ba Samusoni n'abandi ba Ibrahim Habyarimana nshobora kumushyira kuri urwo rutonde ni kubera iki Habyarimana yatangiye nabi nk'uko abandi bose batangiye nk'uko twese dutangira ubuzima ariko umuntu akimenyereza umwimenyerezo kandi ushobora gutangira utsindwa ariko ukarangiza utsinda ibyo nibisanzwe Habyarimana agize ati jyewe rero ati nubwo byahitana ubuzima bwanjye ndagiye azi ko ari kugira neza abantu kumbe na mashitani yagiriraga neza batabyitayeho akarere n'isi byamuhagurukiye nuko rero abamera nka wa mugabo isa mujya muvuga Yesu nawe ngo isi yaramutereranye akare nawe Habyarimana karamutereranye cyane abangaba barengerazuba ahangaha ahamvugira mako abangaba ntabwo ari abantu ku mari babonye imari by'ibyo nubwo hapfa miliyoni y'abanyamerika hano ntacyo bivuze igikuru nuko babandi babipanze bamaze kubibona kandi ibyo ni ubuzima mbamo buri munsi
Habyarimana rero arahagurutse aragiye bamuseka Kongo yapanze ngo yapanze trip nabi uburyo bahagurutse ibyo ngibyo nta urusimbuka rwamubonye ikindi umugambi w'Imana nyine wagombaga gusohora Habyarimana rero aragenda muri ayo maraso kandi suko yari igicucu ahubwo nuko cyari kimushishikaje ari amahoro y'abanyarwanda ni nayo duherutse nta nayandi tuzabona vuba kuko ndabona ko ibikomere no kwihora n'inzigo biracyariho ariko kandi ubwo byagaragaye nta kibazo Habyarimana yarahagurutse muri ubwo buzima butari bworoshye adasinzira ndabibona neza agenda bibona nkabikurura ntabwo ari ndi kumwe nawe nuko yarahagurutse agiye I Dar es Salaam ngo asinye amasezerano y'amahoro Habyarimana ararangije na mugenzi we ntaryamira ibyo babageze mwarabibonye ntabwo mbisubiramo igitangaro rero gitangaje ntabwo n'uyu munsi ndabyumva kuba iki indege itayumbayumbye iyumbira handi kayumbira mu rugo aho ngaho ndababwiza ukuri ko n'uyu munsi ntabwo ntibiraza ntibishobora kuza ariko hari insiguro kwabo kuri babandi bazi gutembera kujya ubuzima bashobora kwibona bakamenya impamvu murantunga ikindi Habyarimana nshobora kumugiranya n'umugabo umwe nawe yari umubisha cyane umugabo umwe wari umubisha bita Samson yari umwicanyi hari ibintu muri bibiliya nkuko bisanzwe rero nyine muramba baragato kubera akabazo kari kabaye ariko kakemutse kari gukemuka Habyarimana ronka mugiranya kandi n'umugabo hari umugabo bita Samsoni muri ya Samsoni na kwa ba Samsoni nabo ba Dawidi nabandi yumva ko bari abantu bibikura nkota bari abantu babicanye
Samson rero ku munota wa nyuma Samson wa wundi nyine Adelira yatse imbaraga Samson rero nkuko bisanzwe Samson we ntabwo yapfuye avangwa ngo asabire amahoro ngo abo bantu ngo agire gute ngo bumvikane oya ahubwo Samson yaravuze ngo ngo mana nyagasani ngo mbabarira ngo vyibura ngo ntize ngo imbaraga ngo mporera amaso yanjye Samson wo ngowo uwo muhizi uwo mugororotsi urumva uwo mugororotsi uwo Samson rero ati jyewe ahubwo kuri umunota wanjye wa nyuma ndumva icyo nakora nahora amaso yanjye ubundi iyi mbaga nkayihitana ngo Samson Bibiliya ivuga ko Samson nyine ari muri ba bantu nyine babagororotsi urumva babagororotsi babantu bakarurero babantu bo gukurikizwa abantu bo gukurikizwa babantu bagize ibikorwa byiza by'intangarugero ngo Samson nawe gerageza rero ungereranyirize Samson wavuze ati je nihorere ibintu bipfe nanjye mpfe na Habyarimana wavuze ati jewe rero ati nubwo napfa ariko abanyarwanda bakabona amahoro ibi biheza bugingo navyo bigabona ku gihugu tugagabana ubutegetsi aho ngaho niho mpagaze nkabani umuntu umuprezida gute ibyo ngivyo ndabyumva harabumva ko ari ubugoryi yagize cyangwa ari ubucucu ariko nibwo bumuntu nibwo butware ubwo rero aba bandi mwumva ko umunyeshuri bamufata amanota ya nyuma ahubwo ntibafata amanota ya nyuma kwa ngo barebe uko yagiye atera imbere Habyarimana rero ari mu bantu mvuga ko bashoje neza kandi bari bafite ubumuntu ubwo kutamwibuka rero kwibuka umunsi kuri zirindwi ukibagirwa kuri zitandatu icyabaye ndumva ko ubugomba kwibuka ibyo ushaka ariko ntabwo uri kwibuka mukuri buri wese yibuka ibyo ashaka ariko mukuri Habyarimana ntabwo yari umuntu asanzwe kuko nabibabwiye ntabwo nta wundi muntu azabaho ngo bakwice uri mu kirere mpaka ujye kugwa imuhira aho ya aho ngaho nababwiye kose umugwagasi ubwo rero ikindi hari ibintu nibutse jo hari ababyeyi muri 98 babatutsikazi twari turi kumwe icyo gihe ariko babandi nyine babaheza nguni bari gusubiramo nyine ngo ukuntu ngo bagiye bavuga ngo aka kaguru ngo nakanjye ngo aka kaboko ngo nakanjye ngo iri byinyo ngo ni iryanjye babivugaga banezerewe bari inshuti zanjye ariko ntabyumva nyine batera urwenya mbona ko bishimye icyambabaje rero ejo ndi kwibuka kuri ibi ngibi ndi kubabwira nuko nibutse ko ababyeyi bose bapfuye imfumbi ibyo mbabwira ni ukuri bapfuye nabi kandi basa n'abakenyutse bari abakobwa bari bakiri batoya nubwo bari barashatse abagabo ariko bapfuye imfumbi ntazi ukuntu nasobanura gusa uwaba uwagira amatsiko wenda se tuziranye yazambaza nkamubwira ariko ibyo ni byo nabonye ndavuga nti koko ntabwo ari byiza nta kundi rero Habyarimana ntabwo yari asanzwe hari undi mugabo rero abantu bakunda guciraho imanza abandi bakabumva ko ariwe bagomba kubamba hari uwundi muntu hari undi muntu ku musaraba babandi ngo bari babambanywe na Yesu umwe yari ikibandi kibi cyane rwose bamwita Dismas simbizi niba abantu musoma Bibiliya ariko mu bitabo bisigura Bibiliya nigeze numva ko Dismas ari muri ya mabandi n'ubundi babandi hari ngo abantu bamuzaniye ngo ibyo kumuhemba guhemba umwana yavutse hanyuma rero Dismas yari ari aho ngaho ngo we akababazwa nuko bari kuzaniza hamwe ngo bazereza akantu ka kana nako kavukiye mu muvure abona ngo imibavu myiza bwa bubane mako akunda gucana n'ibiki n'ibiki Dismas we rero ngo yarafite akabako nuravuga ati iki kintu n'ubundi ubu koko jewe iyi mari nari kujyana ahantu nkagurisha izabu nkagurisha iyi mibavu nkagurisha nkura amafaranga bise bari gupfusha ubusa ngo bazaniye akana kavutse n'ibiki Dismas rero icyo gihe n'ubundi ngo kumusaraba n'undi Dismas yarahakiriye mwumve hari umuntu arambira mu byari ko ku munota wa nyuma nyine agasoza neza urugendo ibyo nabisiguriwe mu gitabo ubusiguro bwa Bibiliya cyangwa se bya bindi bita Bible commentaries ubwo rero Dismas rero kumusaraba aravuga ati shahu ubwo rurimi ni rubi bireke uwo nguwo arazira ubusa twe turazira busa ububandi bwacu nuko rero ngo Dismas nyine ku munota wa nyuma aba ngo yegukanye ijuru ngo ari kumwe na Yesu aho ngaho bicariye ijabiro ndahamya neza rero ko Habyarimana nawe sinshidikanya ejo umukobwa yavuze ibitangaro kuri twebwe dusoma ibimenyetso n'imbaraga z'iyindi myuka atutabona mpita numva ibyo avuga ko nivyo
Ikindi rero harundi mugabo nawe yari umutoza wa Paul umutoza ushuru Zakayo nawe mu kirwa aho yaratuye ni bari mu mugwa ni bari mu gisagara ni ari Zakayo bagize bati wowe ati Yesu arahanyura Zakayo rero ngo yari mugufi aresha na mako Zakayo ahanyuze Yesu ahanyuze Zakayo agize ati ngiye ngomba kubona ako gangu kwa Yosefu Zakayo ngo yurira igiti cy'umuvumu yurira igiti cy'umuvumu umuvumu ufite ibindi usigura ari abantu mudakunda kumenya ibintu biri gakondo cyangwa se ibindi bintu bifite icyo bisigura Zakayo ngo yuriye umuvumu rero ngo arebe Yesu hanyuma rero Yesu we kubera ko ntabwo ngo areba mu mitima yarebye mu mitima aravuga ati muri abantu kweri unyotewe kumbona kanda nkeneye ko naziye abasuma n'abasambanyi n'abicanyi ninde hano warareba baba koresha bikoro babandi nabandi baba farisayo nabandi bari bahari nababandi bidini bahari bishize imbere nyine Yesu yirebera wa undi mugufi wa undi bose bavuma Zakayo yari nigiri hejuru ngo batamukubita imigere kubira ko yari umutoza kore ari we asoresha imisoro yari ameze nka baba bakuzi bo muri Rwanda Revenue aravuga ati gereka nigire mu muvumu na kare hose nsanzwe ndi mugufi nuko rero ngo Yesu aragenda aravuga ati we Zakayo ururuka uyu munsi ndarahari wawe abandi bati gute wowe Yesu ushobora kugenda kuri ya musuma uri ya mwicanyi uriya muntu atujujubije uriya muribu atumereye nabiti kweri nta bandi bantu uri kubona hano nuko rero ngo Zakayo aba aragitsinze abaragitoye nyine ngo ijurira mubenguka nuko Zakayo nawe ku munota wa nyuma nyine kwa kundi abandi bavuma Zakayo ku munota wa nyuma nuko ngo yibanira na Yesu bararana ijoro ryose baganira inkuru nziza nivyo rero nizo ngero nashoboye gushaka ndazibona neza kandi niko mbyiyumvira nkamako niko mbyimvira iyo nisubiyemo ngatembera aho ngaho hakurya y'ubuzima niko nabibonye ikindi Habyarimana kituma adasa n'abantu basanzwe nuko kuva uwo munsi kugeza n'uyu munsi Habyarimana yavuyeho nko batari bake babyifuzaga kwavaho uyu munsi rero n'imiborogo n'amarira ibihumbi n'ibihumbi byarapfuye kugeza n'uyu munsi igisubizo cyarabuze ahubwo musabe Imana ibagarure Habyarimana murakoze mugira amahoro y'Imana yari umukunzi wanyu mako kandi mbifuriza ko mushaka gutanga ibitekerezo byanyu uko mubyumva kandi mbifuriza ko buri wese yemere kugira icyo avuga n'icyo asobanura n'ivyanenga kubyo mako yavuze murakoze naho ubutaha bye.